Ako se? Igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Oh, igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Oh, igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Haleluya! Haleluya! Kiri hano hantu. Haleluya! Haleluya! Vugira haleluya! Vugira haleluya! Nakubwiye ngo vugira haleluya! Bwira mugenzi wanjye asa n'Imana. Usa n'Imana, usa n'Imana. Usa nayo. Uyu mukobwa niwe usa nayo cyane. Usa n'Imana. Ndavuze ngo cyamuvuga ngo usa n'Imana. Usa n'Imana. Aya. Aya. Usa n'Imana, Usa n'Imana. Aho utaha niba ntusa n'Imana. Usa n'Imana. Vugira ngo Pasiteri Ngagi asa n'Imana. Haleluya. Pasiteri Ngagi asa ni Pasiteri Ngagi asa n'Imana. n'Imana. Pasiteri Ngagi gasa ni Mana. Haleluya. Imana iguhe umugisha papa. Imana iguhe umugisha mama. Urakoze. Imana iguhe umugisha mukobwa. Abandi bose bawine. Haleluya. Amen. Tujya kuririmba indirimbo iri mu gitabo tumira haranditse gusoma twumve. Ni muri Luka. Wisoma muri Luka. Soma muri cano twumve. Muri cano. Muri cano. Cano. Aha, muri cano Ruvuvu haranditswe ngo Haleluya. Nakubwira ko haleluya papa. Haranditswe ngo mukunde Ruvuvu, ngo kandi uzayikunda wese azabona umugisha. Haleluya. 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 Mbwira shamama gusa n'Imana. Okay, twagiye dusomera iyo ndirimbo iri muri cane bavuga ngo twagiye turi mu buyobe buteye ubwoba, turi mu buyobe buteye ubwoba. Ariko ntabwo muzi kuririmba ibyo ari byo. Tugiye kuririmba. Wumve twagiye atona vavo twagiye ngo nzagutambira Mana, nzagutambira izuba rirenge. Nzagutambira Mana, nzagutambira. Muririmbe ngo nzagutambira Emana izuba rirenge. Nzagutambira. Emana. Icara, haguruka nawe twumve, nawe shira akawe. Amina. Icara wewe. Amina. Nzagutambira yewe Mana, nzagutambira zuba rirenge. Gasongo, nakubwiye Gasongo, haguruka nawe ushireho. Twe ntabyo nzi. Iki? Icara. Umva mama, haguruka nawe dushirireho. Gasongo wakwicara neza. Mumbabarire rero nintere indirimbo munyikirize. Nugira ibibazo ukagira ubukene, ujye wambara neza. Amina. Kira darate kiyanze. Kirizara darate ribici perereza. Nugira ibibazo ukagira ubukene, ujye wambara neza wisiga utuvuta. Izengeza abazimu kandi byinshi iperereza. Nugira ubukene, nugira ibibazo. Amen. Yesu Kristo yararebye aravuga ngo abanyemera nanjye nzabemera. Haleluya. Amina. Yavuze ngo iki? Abanyemera nanjye nzabemera. Abemera njewe. Abemera nje. Oya. Abemera Yesu Kristo nawe azabemera, niko handitse. Amina. Abanyemera. Tugeze muri wa mwanya wo kugira uto sasa wo kwihana ibyaha. Shamamba, ndakubwiye haguruka wihana ibyaha. None se Haguruka wishimye ibyihana, Imana irabyakira Shamamba. Ase Pasiteri Ngagi, tuvugishije ukuri urandebye urareba. Usanga mw'iri teraniro, mw'iri koraniro. Ndakubwihana ibyaha ugabanye ibindi biganiro. Nyine reka nkubwire, uyu nguyu uko twajanye gukura ibijumba bya Mukaruziga ntabwo twabize. Ndakubwiye ngo ni wowe mbwiye ngo ihana ibyaha, ihana ibyaha Shamamba. Uyu se? Shamamba, ihana ibyaha. Mwihane. Kuri iki mara Kanzeri. Uri kuvanga abantu mu byaha Ndavuze byawe. ngo ihane. Wakwihanye ibyaha byawe n'abandi baretse n'abandi ko imbabazi barihana byawe. Nyine ngo reka nihane, Imana imbabarire. Kujya kureba kansirida. Nyogokuru sha, nyogokuru uramurebaga. Ikindi cyaha kimwe gikabije, umbwire mama wawe ngo ntabwo nzongera. Gukora iki? Mubwire ntabwo nzongera. Gukora iki? Uzi ikindi? Wabivuga. Nyine wowe ugenda umumbwire ngo ntabwo nzongera, ngo nihane. Nta muntu afite wo kubimubwira, ujya kubimubwira. Byore ndabimwibwirira. Yego, byaba na byiza. Icara, ndavuze ngo icara. Haracyari Ndavuze ngo icara, mukobwa, ihane, ihane mama, gira vuba. Haleluya, ni ihane, biriya byandi kubibona. Arimo. Ihane, ihane. Mvugira atarimo sha. Arimo neza. Amena. Afite na nyashi. Nyamara aratekeye. Imana imbabarire kunywa inzoga. Imvuga n'ibindi, ikintu kikubabariye. Uruzuye, uruzuye tu, kiraregeye. N'ibindi kivuga n'ikirandi kukibona kivuge haleluya. Imana imbabarire nje nawe. Yego. Garuka. Hayo. Ni pasitoro, garuka hano. Garuka. Nese pastor. Nese pastor, icara hano. Pastor, icara hano hasi. Icare. Pastor, icara. Icare. Icara. Icara. Weho nawe mwakoze ibiki? Mwakoze ibintu. Ibyo wakoze na nyina w'uyu. Mwese mwicare. Mwese mwicare. Ijambo rifite. Mwese mwicare. Icara. Amena. Kanicare. Amena. Kanicare. Amena. Amena. Ngo zenguruka bucece, wongere bucece, ibisubizo byawe biragaragara. Zenguruka bucece. Zenguruka bucece. Ibisubizo byawe biramenyekana. Amena. Irangije irazengurutse ibona mwari inkozi z'ibibi. Ikubita isohora umwana. Haleluya. Irangije ndabajugunye. Shamamba, vuga ngo nsa n'Imana. Oya, ntabwo nsa n'Imana, bamaze kuvuga ko njaga kwidonya umuntu. Ngagi karame karame, vuga ngo nsa n'Imana. Nsa n'Imana data wa twese. Nsa n'Imana, kandi we hano uyu nguyu mwaragiranaga. Ibi byaha ba Adamu na Eva bakoreye muri Edeni, nanjye navuze reka mbigerageze, twororeke nk'uko Imana yabivuze ngo tubyare twororeke isi. Haleluya. Ye mukobwa, vuga ngo nsa. Nese kuri gukubita mu bitugu. Afite nyashi. Sa nangagi. Impamvu musa ngiyo muhuye mugahuza bya bindi, mugahuza bya bindi ngo murasa. Turasa. Ba. Amina. Amina. Muri mwese mwese ni njyewe wejejwe muri mwe. Ariko nje nta cyaha. Ariko hano urasambanaga. Ubyetswe nande? Dore ngibi arasambanaga. Dore Imana impaye ubutumwa. Soma shama. Soma somako. Kamera ku kambere. Kamugi. Urwandiko ruturutse he? Ikanani. Rwanditswe na Petero umubatiza. Haravuze ngo Kamugi umunsi yamanukaga mu buvumo bwari muri Gitebe. Kamem. Muvuge ngo agiye kutubesha. Jack kambuso. Amina. Kambusome mpagaze. Bakoze Imana, muvuge ngo agiye kutubesha. Muvuge ngo ntago agiye kutubesha. Ntago agiye kutubesha. Uyu mukobwa uyu mureba namutangira ubuhamya. Nawe mbonye moresi. Mbonye moresi. Iyo resi iri kuvuga ngo umukobwa mutoya uri mu iteraniro ngaracyari umwari mwiza, umwari ushimwa n'Uwiteka, ngahawe ubugingo buhoraho. Amen. Vuga ngo nanje ndimo. Kandi mina kandi ngimuhaye itike imugeze i Kanani. Amina. Akira. Mvugira ngo haleluya ariko. Haleluya. Twacyakomeje kuri nde Kamugi. Yesu uri Imana urazenguruka urangije kureba byo. Mbere yuko tujya kuri Kamugi hari akantu kavuze ngo dore indi letire ya gatatu ngo abantu baje mu iri teraniro bose ngo dupfukame twihane kandi twihane tubikuye ku mutima, Uwiteka aratubabarira. Buri wese uzi ko yakoze icyaha muze dupfukame. Yavuze ngo dupfukame twese twihane. Mureke twakire Pastor Ngagi. None se amavuta mumbabarire mumbwire. We Pasiteri kagiye. Ehe. Pasiteri agiye he? Iki bibaye.